kamabwire ngo muri kano kanya tugiye kubanza noneho turebe ku bworozi bw'inkwavu. Ese ubworozi bw'inkwavu ukorwa gute, bigenda gute, ese kugira ngo umuntu abashe kubukora niki abanza kugenda ayubahiriza muri rusange. Nkuko tugenda tubona ku bworozi bugiye butandukanye, tujya noneho kwiga uburyo kiborora inkwavu. Ndabizi neza ko abanyarwanda, urubyiruko, abadamu, abagabo mufite inyota yo kumenya uburyo kiborora inkwavu. Ndabizi ko ibiganiro byanjye cyangwa se ibiganiro bya BTN bijyanye n'ubworozi mubikurikira muri benshi, ariko noneho muri kano kanya tugiye kurebera hamwe ese noneho ubworozi bw'inkwavu, dore ko na tekinoloji mu bworozi bw'inkwavu ikomeje kugenda itera imbere. Tugiye kuganira mu mujyi wa Kigali, turi mu karere ka Kicukiro, ni mu murenge wa Gatenga. Tugiye kubanza kumenya ese noneho kugira ngo ubashe kwinjira mu kiraro cy'inkwavu bigenda gute. Mbere na mbere ndabanza nkarabe amazi meza n'isabune, hanyuma nimara gukaraba ntago ndibuze kwihanagura kumwe kwihanaguza wenda isume cyangwa ikindi kintu, kubera ko ushobora kwihanaguza cya kintu n'ubundi ugasanga kiranduye. Rero nshuti yanjye, reka nkubwire ngo nujya gusura umworozi hari naho uzagera bakagusaba kubanza kujya muri dushe, utazajya mu bwirasi, ahubwo umworozi aba yirinda ingaruka zose zishobora kugera kuri bwa bworozi bwiwe. Ngiye kubanza rero nkarabe isabune n'amazi meza, ubundi mu kanya nze kwinjira noneho dukore ikiganiro n'umworozi adusobanurira byinshi bijyanye n'ubworozi bwe bw'inkwavu. Turagaruka mu kanya. Nitwa Vitali Ngarambe, ni umworozi w'inkwavu mu buryo bwa kijyambere. Tukaba dukorera ubworozi bwacu mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Gatenga. Nagira ngo ubanze uduhe noneho Vitali ni muntu ki mu bworozi bw'inkwavu, kugira ngo bamenye biografi yawe mu bijyanye n'ubworozi bw'inkwavu cyangwa se background yawe mu bijyanye n'ubworozi bw'inkwavu. Murakoze. Igitekerezo cyo korora inkwavu cyatangiye mu mwaka wa 2020, mbanza kubikoraho ubushakashatsi. Hanyuma ku itariki 8 z'ukwezi kwa 9 umwaka ushize nibwo natangiye ubu bworozi, nyuma y'imyaka 2 nari maze mu bushakashatsi bwacyo. Bivuze ngo wabyinjiyemo noneho ubyinjiyemo neza. Nabyinjiyemo neza, kuko ne nabanje kubyitondera menya, mbanza nkora risk assessment, sinzi ko nabivuga mu Kinyarwanda. Ubanza kureba birantega. Yego, birantega, ni mu mujyi, nzagabura iki, icyo ngamije ni iki, kuko ndashaka kubikora mu ruganda. Yego. Ntabwo nshaka korora inkwavu 200, 500, 1000, 2000. Ndashaka kubikora nk'uruganda. Ku buryo uzajyana no kuri processing? Cyane. Noneho ni byiza kuba banje kwiga uburyo cy'ubwo bworozi bukorwa. Hano mu kiganiro cyacu zahabu ya twese tuba tureba ese noneho umworozi ni gute akora cya bwa bworozi bwe, abwinjiramo byagenze gute, ndetse tukarushaho no kwigisha abanyarwanda bumva ko bafite inyota yo gukora cya kintu cyangwa se wa mwuga, ariko noneho bakawukora bigiye kuri bagenzi babo. Noneho nagira ngo noneho twinjire mu kiganiro cyacu nyirizina, tubanze tumenye ni byiza wabanje gukora bwa bushakashatsi. Noneho tubwire umuntu ugiye korora inkwavu azorora ati bwa mbere nibyo cya gitekerezo waragikoze, ariko noneho reka turebe nibyo turimo kwigira kuri wowe, ariko noneho hari n'ushobora kuba ari hariya hirya afite n'igishoro ariko atarabasha kumenya ngo nakora iki kugira ngo norore inkwavu. Murakoze. Icyo kibazo ni cyiza. Ugomba kuba ufite impamvu ibintu byose, kugira ikintu kigusunika. Ugomba kuba ufite impamvu ifatika yatumye uhaguruka ugahitamo ubworozi bw'inkwavu ukareka ubundi bworozi, atari uko wasuye YouTube, wasuye internet ukabona abandi babikora bakavuga ko bitanga amafaranga, ukumvura bikunze gusa hanyuma ugahaguruka ugashoramo amafaranga udafite impamvu. Ugomba rero kwicara ugatekereza ugakora bila, ukamenya ubworozi bw'inkwavu ugiye kubukorera hehe. Umuntu ubukorera mu mujyi nk'uko tubukorera mu mujyi atandukanye n'umuntu uzabukorera mu cyaro. Umuntu uri mu cyaro azabona ubwatsi bimworoheye, umuntu wegereye igishanga ashobora guhinga ubwatsi bimworoheye, ariko niba uri mu mujyi ukaba nta n'ubutaka ufite butaka butoya, uzakenera ubwatsi ushaka kubikora nka business,
biragusaba ko wicara ukabanza ugatekereza ngiye korora inkwavu zingahe, reka tuvuge n'ibihumbi bitanu, yenda niyo target wihaye muri phase ya mbere. Uzazigaburira iki? Zirya ibingana gute ku munsi? Bizava hehe? Uzabigenza ute? Niba ruguhinga ubwatsi ukamenya uzabuhinga hehe? Niba nta butaka ukamenya uzabukodesha? Uzabukodesha hehe? Uzagutwara amafaranga angahe kubuhinga, kubwitaho, kuzageza ubusaruye? Icyororo kubaka, kuko mu bworozi bw'inkwavu ikintu gikomeye cyane ni ukubaka aho zizaba. Ushobora gutangira ahantu hatoya, ariko iyo utangiye kubangurira no kuvukisha zivuka ari nyinshi. Ubwo rero ugomba kuba wariteguye ukaba ufite inyubako. Inyubako niyo zagutse. Inyubako zagutse niba ushaka kubikora nka business, ariko ushaka gukora 5-20 two kurya, aho ntabwo bigusaba inzu nini. Kandi nagira inama abantu yuko nanjye natangiye ku nkwavu nkeya kugira ngo mbanze ndebe ibyo nasomye mu bitabo, aborozi nasuye, ibyo natekereje, ndebe ko bikunda. Maze kubona ko bikunda rero nibwo nakoze ubworozi bwagutse nkuko turi buze kubibereka. Reka dufate akaruhuko gato tuze kugaruka mu mwanya noneho tureba ese kugira ngo noneho utangire ubworozi bwawe n'icyo wabanje kugenderaho. Murakoze. Superflesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko, izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama, iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intracofits, iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara. Tuti wa kunzi wa BTN leo ni nyuma yuko tuvuye mu karuhuko gato ya cyane, ariko reka mbabwire ngo noneho mwabonye ko umuntu agiye kujya mu kiraro cy'inkwavu abanza kugira ati abanza koga mu ntoki nk'uko twabivuze, ndetse uyu mworozi anadusobanuriye ese ni hehe yatangire, niki yabanje gukora kugira ngo abashe kwinjira mu bworozi bw'inkwavu mu buryo bwimbitse. Aha rero tugeze noneho tugeze ku biraro by'inkwavu, ariko uretse korora hari n'ibindi byinshi akora, kuko atanga icyororo cy'inkwavu, agatanga amahugurwa kuri wowe ushaka kumva ko nawe wakwinjira mu bworozi bw'inkwavu. Ikindi ni uko abakorera ibiryo by'inkwavu. Murumva rero ko araguha inkwavu, akugaburira inkwavu zawe, ndetse anakwigisha bwa buryo ki agira ati nawe ubwawe uzinjira muri bwa bworozi. Ikindi ni uko ashobora kuba yagufasha kukubaka bya biraro bya za nkwavu, akamenya ngo ikibyeyi cyangwa se urukwavu rwabyaye ruzabyarira ahantu hangana gutya, ruzarira ahantu hameze gutya, bizagenda gutya. Ibyo byose ari hano kugira ngo abashe kuba yabafasha kugira ngo mwinjire muri bwa bworozi bw'inkwavu mu buryo bwa kijyambere, ndetse tubashe no kumenya ko inkwavu nazo ubwazo zishobora kuba zakubera zahabu yawe, nawe ukava kuri yango y'ubukene ahubwo ukinjira kuri bwa bukire koko bufite aho bwerekeza. Turacyakomeje n'ikiganiro cyacu. Ikiganiro ni zahabu ya twese. Mu kanya twari turimo kureba ese niki wa ujya korora inkwavu, niki wabanje gutekereza kugira ngo uzorore, bwa bushakashatsi wakoze nibyo. Ariko noneho ndagira ngo kuri ubu ngubu noneho twinjire mu bworozi bw'inkwavu nyirizina. Kugira ngo worore inkwavu hasabwa iki? Ese inkwavu zororwa ni izihe? Ndabizi ko nazo zigira amoko cyangwa se ubwoko bw'inkwavu zororwa mu buryo runaka. Nagira ngo noneho twinjire mu kiganiro cyacu mu buryo burambuye. Murakoze. Murakoze. Njya kugira gutangira ubworozi bw'inkwavu nk'uko nayibabwiye, nabanje kugira igitekerezo cy'icyo nakora, kuko nari mfite icyifuzo cyo kwikoresha, kandi nkumva nakora ikintu gitandukanye n'ibyo abantu benshi bakora. Nuko mu bworozi bwinshi buhari bw'ibintu bitandukanye bihari, nza guhitamo ubworozi bw'inkwavu. Ubworozi bw'inkwavu rero butanga inyama z'umweru nk'uko ni nk'inkoko, ariko inyama z'inkwavu zikaba nziza cyane kubera yuko ziba zariye ubwatsi ari byo biryo bya buri munsi. Ubwo rero ni icyo cyatumye njya gutangira ubworozi bw'inkwavu. Ubwo rero mu korora inkwavu ugomba guhitamo ubwoko bubyara
abana benshi kandi bugakura vuba kandi bugatanga inyama mu gihe ari ugutanga inyama cyangwa se icyororo mu gihe hari aborozi bashaka gukora ubwo bworozi no kwita kuri ibyo bintu bibiri hari abashaka inyama hari n'abashaka korora kugira ngo bose bisangemo hanyuma noneho ku muntu ugiye korora bwa mbere nizihe nkwavu zitarushya kuko ahangaha iyo turimo kureba mu bijyanye n'ubworozi bw'itunga iryo ari ryo ryose buriya twebwe dukunda kwigisha ariko tunahereye kuri cya kintu wa muntu wo hasi ashobora kumva kikamworohera kugikora nizihe nkwavu wagira inama umuntu udukurikiye ashobora gutangiraho korora akagenda azamuka gahoro gahoro urakoze cyane hari amoko atandukanye y'inkwavu ariko nk'umuntu wajya gutangira korora namugira inama zo gutangirana nibura ubwoko bune hari New Zealand White urugero nk'iyi ngiyi iyi ni New Zealand White hakaba na California iyi ni California hanyuma tukagira na Dutch hariya hasi tukagira n'ubundi bwoko bwitwa chinchilla ubu bwoko rero iyo bubyaye bwita ku bana bafite ubushobozi bwo kubyara abana benshi ariko bukamenya no kubitaho kandi abo bana bagakura vuba ku muntu rero ushaka gutangira korora namugira inama yo gutangirira kuri ubwo bwoko uko ari bumwe hari ubwoko bwinshi ariko njye nkugira inama nakugira inama zo gutangirana ubwo bwoko korora iwacu mu rugo twororera hamwe bororera hakurya y'amashyiga ese muri ubu bwoko ntabwo ababuzirana na wa mwanda wo hasi dore ko nk'aha ngaha nk'uko twabibonye buri umwe araza hakurikizwa amabwiriza ariko hariya nta mabwiriza bahari ntabwo ushobora guhura naho gufata kino cyororo kikaba cyagira ikibazo mu gihe waba utari bwite kuri bya bindi wowe witaho hano mu bworozi bwawe urakoze ubundi iyo bavuze inkwavu abantu bumva za nkwavu z'iwacu mu cyaro mu nzu zibana n'abantu mu mwobo rumwe ebyiri ukabyarira mu mwobo rukazakurira y'abana ariko ubu ngubu ni ubworozi tuvuga ubworozi bwa kijyambere ubworozi buri butange inyama ubworozi buri butange icyororo ariko nanone ubworozi buri butange amafaranga kubukora ubwo rero umwanda ni mubi mu nkwavu impamvu yabwo ni uko umwanda ukomokwaho n'indwara nyinshi urugero indwara zo mu matwi indwara twakwita nk'uburenge iyo urukwavu rwafashwe n'izo ndwara ntirushobora kurya rugira umuriro mwinshi ntirushobore kurya iyo rudashoboye kurya rero rurapfa hanyuma bikaba byanatera n'inzoka zitwa kokisibiyoze cyane cyane kokisibiyoze ni indwara inkwavu zikunda kwandura cyane cyane rumwe hari zarwaye ntizivurwe ku gihe n'izindi zose zirandura kandi zigapfa ku bwinshi rero umwanda ni byiza kuwirinda kuko iyo wirinze umwanda uba wirinze n'indwara nyinshi ziwukomoka hanyuma reka turebe ese ubwo twavuye kuri tumaze kwiga uburyo ki umuntu ashobora kwirinda uburyo ki za nkwavu zakwandura kubera ko umwanda uzitera indwara nyinshi kurya kw'inkwavu biroroshye yego kurya kw'inkwavu biroroshye ibiryo by'ibanze by'inkwavu ni ubwatsi ukamenya icyo ugomba kumenya gusa ni ubuhe bwatsi hari ubwatsi twahira ku gasozi ariko hari n'ubwatsi buhingwa kaduhere ku bwatsi bwahirwa ku gasozi ubwatsi bwahirwa ku gasozi inkwavu zirya ubwatsi dusanzwe tuzi bwahirwa ku gasozi ariko hakabamo ubwatsi bwica inkwavu urugero uruteja ni nk'ubumara iyo urukwavu ruburiye inkwavu zirapfa hanyuma hari n'ubundi bwatsi bwica inkwavu urugero ibyatsi byose bivamo ururenda urabona uruteja ruvamo ibintu bimeze nk'ururenda birenduka icyatsi cyose gifite biriya bintu birenduka cyica inkwavu ikindi ni ibyatsi bigira amata bigira ururenda ariko rusa rufite ibara ry'umweru
nk'umuyenzi n'ibindi. Ibyo nabyo ni ukubyirinda kubera ko byica inkwavu bitandukanye n'imigozi. Imigozi igira ariya bimeze nk'amata, ariko imigozi ishatse kuyigabura urayica ukayishyira ahantu ikabanza igahongaho gatoya ukabona kuyiha inkwavu. Ubu noneho turacyari muri bwa buryo bwo kurya. Ubundi inkwavu uretse tuzi inyabarasanya, hari utwatsi mbone mu cyaro bajya bahira cyane buri gitondo izirya. Ariko noneho hano turi muri bwa bworozi, hano ndimo ndabona ibyatsi zirimo kurya birumye. Ubundi kanabonye kutanga n'ibiryo by'inkwavu. Mu kurya inkwavu uretse izo nteja tubonye ko tugomba kwirinda, biroroshye ko umuntu ashobora kubona ibiryo by'inkwavu mu buryo bugize. Nanjye ubwanjye bijya bintera ubwoba kumva ko najya korora inkwavu mu mujyi wa Kigali ntazi aho nzakura ibiryo byazo, mu gihe andi matungo tujya Nyabugogo tugagura ibiryo. Nibyo, urakoze. Nibyo navuze mbere, mbere yo gutangira ubworozi bw'inkwavu ugomba kubanza ukicara ukibaza ubworozi ngiye kubukorera mu kihe gice, nzagabura iki. Niba ari ubwatsi ukibaza ni ubwatsi nzahira ku gasozi cyangwa ni ubwatsi nzahinga. Rero inkwavu ntizirushya, ushobora kuzigaburira ubwatsi bwahiwe ku gasozi. Ubwatsi wabonye bwumye bwitwa hay. Ubundi inkwavu ushoboye kubona ubwatsi bwateguwe ukabuhinga, tuvuge urugero ugahinga nka alfalfa, ugahinga na chloris diane, noneho bwa bwatsi bwa kwera ukabutunganya ukabubika, noneho ukajya ubugabura bwumye. Ubwo bwatsi ni bwiza cyane kurusha inyabarasanya n'ubundi bwatsi ugiye ukahira bugitoshye ukabuzana ukabushyira aho zirira, kuko buriya bwatsi buba bufite aside nyinshi. Iriya aside rero iyo igiye mu gifu hari igihe bituma zigira zibyimba inda cyangwa se ibihaha n'izindi nyama zo mu nda bikaba byagira ikibazo kubera iyo aside, hanyuma inkwavu zigatangira gupfa. Ariko ubwatsi bwumye aribwo bwitwa hay ushoboye kububona ukabutunganya ukabubika ahantu butari bujyemo uruhumbu, hanyuma ukajya ubugabura utanga n'amazi ahagije, icyo gihe rwose inkwavu zawe zigira ubuzima bwiza, na za ndwara zikomoka ku bwatsi bwahiwe mu gishanga n'ahandi hose ubwo kabutandukanye nabwo. Ese inkwavu zizirana n'urume? Nibyo, ubwatsi butose ni bubi ku nkwavu, nabwo burazica. Ushobora tuvuge nko mu gihe cy'imvura. Nko mu gihe cy'imvura ni ikintu cyitonderwa cyane, ubwatsi burahirwa ukaba warateguye ahantu ubwatsi bushyirwa bukabanza ugashyiramo amazi, kandi ubwatsi wirinda kubwanika ku zuba, kuko iyo buhuye n'imirasire y'izuba za ntungamubiri zivamo. Ubwatsi barabuzana bakabushyira nko ku gatanda bubatse, turaza kwakwereka kare hari ahepfo, hanyuma ubwatsi bugashyiramo cya kime, niba bunatoshyatoshye cyane nabwo bukabanza bugahongaho, hanyuma ukabona kubugabura. Hanyuma nk'uko wari umaze kubivuga, ni byiza kugabura ubwatsi ariko nanone ukanazunganira. No mu bantu basanzwe umuntu ararya ifunguro ariko akarenzaho n'imbuto. Inkwavu rero nazo ibiryo by'ibanze ni ubwatsi, ariko biba byiza iyo ushoboye kuzunganira. Ubwo ndavuga pellets. Pellets ni imvange z'ibiryo. Twebwe dufite formula twakoze aho tuvanga ibigori, ingano, ibisigazwa by'umuceri, ibihwagari, ifu y'amagufa, tugashyiramo toxin binder kugira ngo bitazazamo uruhumbu n'ibindi. So tuba twarakoze formula, tukaba tuzi ngo ibyo bintu dukoze bifite protein ingana gutya ku ijana. Tukaba tuzi ngo izabanguriwe zizajya zifata kuri iki kigero, izonsa zizafata kuri iki kigero, izicutse nazo zizafata kuri iki kigero. Icyo gihe rero niba njyewe nshobora kubona urukwavu rw'ibiro 2-3 mu mezi 4, wowe ugabura ubwatsi bishobora kugufata amezi 8. Ubwo byumvikana yuko ushobora kugeza igihe cyo gusohora inkwavu ngo zigurishwe cyangwa zijye ku cyororo njyewe maze kugurisha kabiri. Turacyari mu kiganiro cyacu, kiganiro ni zahabu ya twese. Utu tuntu nakomeje kugenda mbona tumeze nk'amabumba
ni imitako tumaze iki uto tuntu n'utwo tuziheramo amazi tuziheramo amazi nuko nababwiye impavu zigomba kunywa amazi igihe cyose uto rero dushyiramo amazi kugira ngo aho zigiriye inyota cyane cyane muri iki gihe cy'izuba zikanywa amazi utundi n'utwo tuziheramo za pellets twebwe tugabura ubwatsi ku manywa mu gitondo hanyuma nijoro tukaziha pellets hanyuma izo pellets urukwavu rushobora kurya ingano ingana iki hari uburyo mu bipima kugira ngo mumenye ngo urukwavu ko ndabona uburi rukwavu ruri muri cage yarwo ese cage habamo ikigabo n'ikigore ese mwimisha ryari ibyo byose ni ukugira ngo menye nubisobanuki n'uri buze kutwumva yumve ni gute nimba nje gufata nimba nje kugufata icyororo muri Villa Rabbit nawe aze yamenye icyo koko agomba kugira kuti ko iri ni ishuri ry'umworozi muri rusange urakoze cyane iki ni kibazo cyiza inkwavu ziri muri izi muri iyi farm zose ziba ziri zifite aho zanditse dufite software twandikamo zino nkwavu niyo mpamvu ubona hano hariho nimero iyi nimero runo rukwavu rurimo aha ngaha tuzi niba rwaravuye hanze aho rwavuye niba rwarabyaye rwabyaye abana bangahe niba abana baracutse ushobora guhitamo ukavuga uti ndashaka runo rukwavu naruriya bitewe n'uko urubona none twebwe turangije dufata za mpavu wahisemo watoranije tukajya muri software tukareba niba izo mpavu watoranije nta sano zifitanye kuko urumva ziraza kuba ziri mu bice bibiri hari inyagazi ni ukuvuga izizabyara imbyeyi hari n'izizazibangurira ni ukuvuga niba uhisemo izi mbyeyi imfizi tugasanga hari zifitanye amasano iki gihe turakubwira tuti urahitamo kimwe uratwara izi mbyeyi iyi mfizi uyireke cyangwa se uratwara iyi mfizi iyi mbyeyi uyireke cyangwa se zombi urazitwara ariko iyi mfizi ntuzayibangurira kuri iyi ngiyi kubera ko bifitanye isano hanyuma rero tugiye kubangurira ubu hano hirya hari ahantu hari imfizi ufata inyagazi ukayitwara mu kiraro cy'imfizi nta gufata imfizi ngo yitware mu kiraro cy'inyagazi iyo fenomene ni iyihe nazo niko ziremye iyo ufashe imfizi ukayitwara mu kiraro cy'inyagazi ishobora no kutabangurira ariko iyo utwaye inyagazi sinzi niba inyagazi ni ikinyarwanda birumvikana iyo ufashe inyagazi ukayitwara mu kiraro cy'imfizi imfizi nyine uburyo Imana yayiremye imenya yuko ari igihe cyo kubangurira icyo gihe rero iyo inyagazi iri mu gihe cyo kubangurirwa iremera ikabangurira hanyuma rero uzabwirwa n'iki ko imfizi yabanguriye ntabwo kubangurira ari uko imfizi izurira inyagazi gusa ahubwo ikikubwira ko yayibanguriye ujya kubona ukabona imfizi yituye hasi iyo yituye hasi rero kumenya yuko ishoboye kubangurira ubwo rero iyo umaze kubangurira byose tubishyira muri software dukoresha uwo munsi tugatangira tuba software ikatwibutsa ku minsi 15 tugakora palpation tukamenya niba urukwavu rwabanguriwe rwarafashe tukamenya ko rufite abana mu nda hanyuma ku minsi 27 iminsi 25 software ikongera ikatwibutsa hanyuma tugashyiramo ibyo twita nest box ni udusanduku zibyariramo si iyo bigeze ku minsi 25 niko twabwiye software ko izajya itwibutsa ku minsi 25 dushyiramo nest box kubera iki dushyiramo nest box ku minsi 25 kuva tubanguriye ni uko urukwavu nest ubundi ni icyari ni icyari impamvu dushyiramo icyo cyari nuko urukwavu rubyarira hagati y'iminsi 28 n'iminsi 32 ubwo rero iyo dushyizemo ku munsi wa 25 iba igifite nibura iminsi 3 kugira ngo ishobore gutegura igihe igeze rero kugira ngo ijye kubyara ijya muri cya cyari tuba twarayiteguriye utwatsi tworoshye ikaba yategura muri cya cyari ikanipfura yamara kwipfura igategura icyari hanyuma igihe cyo kubyara ikagenda ikabyara
babana bagakuriramo kugeza nibura ku minsi 21 bagashobora gusaba kwa. Ya, nshuti bakunzi ba BTN TV rero ni igice cya mbere cy'iki kiganiro mwumvishe ibyinshi ku buryo ki uyu mugabo yatangiye ubworozi bwe bw'inkwavu uburyo ki agita ku nkwavu ndetse dusa nkaho dushoreje akubwira uburyo ki noneho urukwavu rutegura icyari rubyariramo ndetse n'igihe umwana w'urukwavu akurira. Aha rero reka nkubwire ko nawe ubwawe urabizi ko BTN TV hari kugira ngo ikubere ishuri ry'ubuhinzi n'ubworozi muri rusange mu kiganiro by'umwihariko zahabu ya twese, ariko mbwira umuhinzi wese aho ari hariya hasi mwibutsa ko igihe cy'amashuri burya iyo kigeze abagomba kuvuga iki, abagomba kuvuga ati ni njyewe ngenyine ufite amafaranga ni nayo mpamvu umwana wanjye agomba kwiga neza. Ibi rero ndabikubwira kugira ngo nkubwire ko Library Caritas ihari kugira ngo ibashe kuguha amakaye meza. Ya makaye umwana yigiramo akavuga ati kweri papa nanjye cyangwa se mama bampaye amakayi amfasha. Ni ya makaye afite igifuniko kiriho ibishushanyo byiza kiriho mu muco nyarwanda ndetse yakaye umwana areba akavuga ati ntago yingi yatuma nsindwa. Bitewe n'iki? Bitewe nuko ni ikayi ikorohereza mu buryo bw'imyandikire, ni ikayi ituma urondereza umuti w'ikaramu. Bitewe nuko urupapuro rwayo ari urupapuro rwiza rwa rundi rudatuma ikaramu ifatwa bya bindi bya tuna hatu sanga umuntu akubita gatoki agenda zunguza ikaramu ngo yanze kwandika akushira mu kanwa kurura umuti ngo yanze kuza. Ibyo rero none ibi ngibi byarakemutse kubera ko Library Caritas gufitiye amakayi ya page 200 page 120 page 96 page 41. Reka nkubwire none uya yandi yo gushushanya moyo amwe abana bigira mu gushushanya na amakayi meza ndayagutuye. Reka rero ikiganiro cyacu cy'uno munsi tugicumbikira hangaha kubwira ngo zahabu ya twese irahari kugira ngo nawe ubwawe ube umwe mu borozi ube umwe mu bahinzi b'intangarugero. Babwira ngo bye bye, ciao ciao, Imana ikomeze kuba ishya n'ihirwe. Njye na Imana yarankunda Jean Paul. Ibiryo urukwavu rwabyaye rurya haraho bihurira nubwo warumaze kubigarukaho gatoya, nta zindi ntungamubiri mu rugenera nk'urubyeyi. Urakoze. Ngengera amatsiko menshi. Muri Vero Rabbit Farm iyo urukwavu ruhemba kwa turaruhemba kuko narwo ruba rwabyaye. Ni ukuvuga iyo rwabyaye tugomba kwihutira kureba niba rwonkeje, twasanga rwonkeje ukanareba niba rufite amakwavu kwava ahagije, kuko birebera ukuntu utwana dufite amabondo. Hanyuma icyo gihe rero bitewe n'abana n'ingano y'abana rwabyaye bitewe n'amakwavu kwavu rufite, tugende uko abana gonse no kundi bijose tugenda turwongerera pellets kugira ngo rushobore kugira bwa bushobozi bwo kuzonsa no kuzihaza. Ubwo rero icyo gihe ikigero twazihaga rwa pellets turarwongera. Urugero niba twayihaga nka garama 150, icyo gihe turongera tukagira nibura garama 250 kugira ngo igire ubushobozi bwo konsa abana, niba tuvuga bya abana 8, 9, 10 kugira ngo igire ubushobozi bwo kubonsa bose bijute nayo igire ubuzima bwiza. Ndacyakomeje kunyoterwa no kwiga uburyo ki nshobora korora urukwavu muri rusange, ariko reka tugaruke noneho kuri bwa bworozi bwacu muri rusange hano mu Rwanda. Mubona abantu bari bagira amatsiko yo kubagana kugira ngo byibuze, mubona bo mworoza kambigarure mu buryo buri en general, mubona bo mworoza baba bafite amatsiko nkayo namwe mwigeze kugira? Yego, nibyo. Aya matsiko barayagira kandi ubu ngubu batangiye kuba benshi batugana kubera yuko dutanga amahugurwa, abantu batangiye kuza ari benshi. Ariko iyaje akenshi iyo baje aza afite ibibazo byinshi, afite amatsiko menshi, yibaza ati se nintangira kuzorora nzabona isoko, nzabona amafaranga n'iki? Noneho ugatangira ukamwigisha, ukamubwira, ukamenya aho azabikorera, ukumva intego ye, nuko ukamuha amahugurwa. Nyuma y'amahugurwa rero nibwo agenda noneho akicara agakora isesengura ry'ibyo ashaka, hanyuma agatangira. Abatangiye rero turabafasha mu gutangira kugeza igihe bazagirira ubumenyi. Tugira inama abantu gutangirira ku nkwavu
bigeya ukabanza ukagira ubumenyi ukagenda uzamuka kuko niba ufashe tuvuge inkwavu 20 ugatangirana nazo zikima zikabyara zikonsa nibura kwezi n'igice cyangwa amezi abiri bitewe nuko ubishaka ukaye nabacukiriza iminsi 35 ubu maze kugira ubumenyi bwa gufasha noneho kuzana umubare uwari wose gushaka kuko urugero ugiye gutangiriramo nk'umunsi wa mbere ukazana inkwavu 100 ukazishyira muri farm zikabyara zikabyara nk'abana 700 umunsi umwe zakurusha imbaraga zakurusha imbaraga abana bagapfa kubera yuko nta bumenyi kuko cyo kabadesi yego ukavuga ugacika imese byanjye kubera yuko utatangiriye wagomba gutangira None reka tujye rero mu buryo bwo kugira ngo tumenye ese noneho aho nzororera ni hehe twabonye ko n'undi mwubaka ibiraro by'inkwavu abantu baraza kwihangana ko igihe turimo ni igihe cy'izuba yaba abamenyereye ijwi ryanjye barimo kumva ko harimo akantu karimo kugenda kazamo cyane kamakaraza ku bijyanye no kubaka mukurikiza iki kugira ngo urukwavu umenye aho ruzinyegamburira ugukurikiza iki nk'umutekinisi urakoze cyane mu kubaka ugomba kwita kuri ibi bintu bikurikira icya mbere ugomba kubaka ikiraro aho inkwavu zishobora kubona umwuka wo guhumeka ariko hatinjira umuyaga kuko umuyaga iyo winjira ari mwinshi uzitera ibicurano zigahora zirwaye ni ukuvuga niba ugiye kubaka ikiraro cyawe ugomba kumenya yuko buri gihe umuyaga uturuka iburasirazuba icyo gihe rero ukamenya niba usigamo umwanya niba uhafunga bitewe n'uburyo hagaragara icyo ni kimwe cya kabiri ugomba gukora ibiraro ku buryo bizakorohereza isuku urugero nk'ahangaha murabona yuko niba ari ugukubura amahurunguru yajeho amahurunguru aramanuka akagera hariya hanyuma ugiye kubaka rero ikiraro nyirizina ugomba guteganya yuko niba ushyizemo imbyeyi iyo mbyeyi bizasaba yuko igihe kimwe izabyara igomba kugira ahirerera abana igomba kugira ahirira igomba kugira ahinywera igomba no kugira ahiruhukira urugero nk'ikiraro cyacu zigenda zihamenya z'ubwazo zigenda zihamenya ikamenya ngo igihe cyo kuruhuka ndajya yego igihe cyo ishaka guhurungura cyangwa kugira irajya kubwiherera nk'ikiraro cyacu rero ibipimo byacyo ni metero imwe kuri 60 kuri 50 ubwo uburebure bwa metero imwe kuzamura ubugari 50 kuzamura kuzamura 60 yego n'ubuhagarike bwa 50 ubwo rero ahangaho bawizeye yuko urwabo ushaka kurushyira n'ubwato rukabona aho rurira washyiramo nest box rukabona aho rubyari naho rushobora kunywera icyo ni kimwe cyari cya kabiri icya gatatu ugomba kuba ari ahantu ikiraro cyubatse ku buryo nuza mu kiraro ushobora kureba urukwavu neza kugira ngo umenye imvugo yarwo iyo mvuze imvugo yarwo ndashaka kuvuga iki ndashaka kuvuga yuko urukwavu uje ukarureba ugomba kumenya amarangamutima yarwo harakonje rwifata rute harashyushye rwifata rute rurarwaye rugomba kwifata gute rurashonje ruranyotewe izo ni imvugo z'inkwavu iyo ubana nazo rero urabimenya ukaba uti urukwavu rwo rwifashe rutya rurarwaye noneho ukarusuzuma ukaruvura hanyuma ikindi murabona ukuntu kino kiraro cyubatse ahambonereho nshishikarize n'abantu borora amafi ubushakashatsi bwagaragaje yuko aya makurunguru y'inkwavu ni ibiryo byiza by'amafi ku bantu borora amafi nayo mpamvu muzasanga ahantu mu bishanga henshi kuri bya byuzi baba barashyizeho utuzu dutoya bagashyiramo inkwavu ni ukubera ko aya mahurunguru aba arimo intungamubiri nyinshi ku mafi ubwo rero aborozi b'amafi batugane nibyo tuzabafasha ubwo rero ni ibyo by'ingenzi navuga kugira ngo tukiri ahangaha ku bijyanye n'iyo business ubwo njye mpita ndeba process y'ikintu ku kindi kintu ku kindi hano ushobora nko gusarura toni zingana iki z'amahurungu ugereranyije n'igihe umaze sinigeze mpima
amahurunguru kwayo ariko kubera ko tuyafata tukajya kuyashyira mu kimoteri ngo tuyakoremo ifumbire niyo ari ikimoteri kinini mu kwezi kumubona cyuzuye cyangwa amezi abiri ukabona cyuzuye ya mahurunguru ubwo rero turamutse tubonye abatugana twakwicara tukaganira hanyuma tukabikorera isesengura no kubyo twabigenza ariko amahurunguru yo ni menshi nawe urebe kino kiraro ukuntu kingana noneho utekereza amahurunguru ya buri munsi mu gitondo yego buri munsi musarura muramura kubura buri munsi mu gitondo amahurunguru n'amaganga amaganga ni ifumbire akaba sorry amaganga ni ifumbire hanyuma akaba n'umuti w'icyo dukoko yego umuti w'icyo dukoko umuti w'icyo dukoko ni ukuvuga ushobora kumenya iyo ari ifumbire uvanga amaganga gute n'amazi kuko amaganga ari akomeye cyane ntabwo ushobora kuyashyira ku bimera gusa ushyize ku bimera gutyo bihita byuma bisaba rero umenye ngo niba ari ngiye gukora ifumbire y'amaganga uravanga gute ijerekani imwe n'amajerekani angahe y'amazi w'icyo dukoko ukamenya nabwo uburyo bivanga rero nta kintu na kimwe cyo ku rukwavu kidafite akamaro yaba ari amahurunguru yaba ari amaganga buri kintu cyose ese inkwavu zirakingirwa nibyo inkwavu zirakingirwa reka dufate nk'inkwavu zavutse hirya yawe nyuma y'iminsi 21 inkwavu ziva mu cyari zigatangira kurya iyo zitangiye kurya rero kubera ko zatangiye kurya ubwatsi ziba zatangiye icyo gihe zishobora kurwara inzoka iyo inkwavu rero zatangiye kurya biba byiza kuzikingira n'umuti witwa ivermectine ivermectine ni urushinge ziterwa rimwe mu mezi atatu urwo rushinge rukora inyuma rugakora n'imbere urugero ku nzoka z'imbere mu mubiri n'iz'inyuma urugero urukwavu rwakingiwe ivermectine ntabwo uzarabona rwarwaye bya bintu byo mu matwi cyangwa byandi bita ngo ni uburenge ariko nanone hari inzoka ziza mu ruhu izo nazo ziba zikingiwe rero inkwavu zirakingirwa ubundi ugakora prevention ukamenya kwirinda ukamenya igihe iki n'iki kubera yenda niba ugabura ubwatsi gusa cyangwa ubwatsi buturuka ahantu mu gishanga cyangwa hegereye igishanga ukamenya ko ugomba no kugira igihe ugatanga imiti y'inzoka mu buryo bwo kubyirinda hanyuma ku muntu wifuza ko yakora urugendo shuri muri famu yawe abasabwa iki ya ahangaha turavuga nawe wafashe umwanya wawe wiga ibyawe kugira ngo biguteze imbere ndavuga mu buryo bujyanye n'igiciro cyo gusura ese ikiro cya pellets kigura gute ni ukugira ngo abantu baze kubasha gusobanukirwa n'uko mubikora muri rusange nibyo murakoze kugeza ubu ngubu amahugu farm visit nk'uko wari ubivuze umuntu ushaka kuza gusura famu yacu ibyo asabwa icya mbere duhana gahunda baraduhamagara tugahana gahunda n'isaha hanyuma y'uwo munsi aje agomba kuza atiteye imibavu yego imibavu cyangwa se alukoro bituma inkwavu zitsamura hanyuma iyo ageze ahangaha tumuha amabwiriza y'ubwirinzi gukaraba gukandagira mu muti kutagenda ukorakora aho ubonye hose hanyuma ariko nanone turanishyuza mu itangiriro turacya kugira ngo dufashe abanyarwanda urubyiruko n'abandi bose bifuza kubikora twishyuza 10,000 gusa kugeza uyu munsi hanyuma pellets nk'uko nabibabwiye zo ikiro tukigurisha amafaranga 600 icyororo ku bagishaka ubu ngubu turacyagurisha amafaranga make urukwavu rw'icyororo ni 15,000 ku muntu uri Nyagatare ku muntu uri Rusizi ku muntu uri za Nyamasheke iyo ngiyo za Gisagara arasabwa iki mu gihe ashaka korora kandi akumva ko ari mwebwe mwamworoza ese hari serivisi mwamutanga zo kuderivaringa bitewe n'ingano y'inkwavu ese mu gihe isoko ryababana rinini bwo mwiteguye gute guhangana n'isoko ryayo murakoze cyane kugeza uyu munsi ntituratangira kuba twatwarira inkwavu abazi
kubaziguze cyangwa bazitumijeho ahubwo tubagira inama uburyo bazitwara bakazigeza mu rugo amahoro ubu twebwe muri no famu yacu dufite inkwavu twakuye muri Kenya izo dukuye muri Kenya tuzikurayo ari zikanda zigera hano muri famu ari nzima rero no kuzikura ukazitwara Rusizi biroroshye icyo gihe tukubwira uburyo ni gute wazitwara wazitwara muki niba ufite imodoka yawe niba uzatega wabigenza gutyo hanyuma zikagerayo kugeza ubu Leta y'u Rwanda by'umwihariko binyuze mu kigo RAB batangiye gahunda yo gushishikariza navuga ko ari nka kampanye yo korora inkwavu aho nabo ubwabo bavanye inkwavu hanze nkeka bazizanye hari ari inkwavu nka 248 aho buri mworozi bagiye bamuha inkwavu eshanu cyangwa se bigaterwa n'igipfi n'ibipfizi cyangwa se n'inyagazi ubu buryo bw'inkwavu za kizungu murimo kubona mute nk'aborozi Murakoze cyane ni ibintu byo gushimira RAB na Leta y'u Rwanda kuko iki cyororo mpereye ku nkwavu zacu zo mu Rwanda ni inkwavu zitigeze zikorerwa nakwita nk'ubushakashatsi nk'uko dushobora kuba dufite mu kigo runaka niho ushobora kugenda ugakura icyororo runaka inkwavu rero kwari ukwirwanaho ku borozi nkazikura kwa runaka nawe akazikura iwanjye noneho ugasasanga izo nkwavu zagiye zizunguruka mu bantu noneho zikagira ibibazo by'amacugane noneho ukabona urukwavu ntirukura urarugaburira ariko ntirukura kubera iki kubera ko inkwavu zagiye zizunguruka hagati y'abantu zigenda zimanya zigira amacugane izi nkwavu rero zavuye hanze zije zifite amaraso mashya zije kugira ngo twongere umusaruro yaba ari uw'inyama yaba ari uw'icyororo ubwo rero nanjye mu bazihawe narazihawe kandi zirahari ndaza kuzibereka ni inkwavu urarubona urukwavu rurengeje ibiro 7-8 ubwo rero ni ikintu cyo gushimira cyane bizatuma n'abandi bigenda bibageraho ndebye hano muri keji y'urukwavu cyangwa se mu kazi k'urukwavu nsanga harimo navuga ka gasahane agakwavu kicayemo ariko nanone karimo kunywa amazi hirya ni kumuha mwarabiteguye cyangwa kubwako kamenya uko kagomba kubigenza okay nureba neza muri ya keji harimo udusahane tubiri harimo akamazi hano kariya ko hirya karimo pellets ni ukuvuga twahaye twatanze pellets muri cage ubwo rero kicaye mu kari agasahani ko gafite ibice bibiri harimo aho twashyize pellets kicaye mu kandi karajya pellets mu kandi gace bivuze ngo niko muba mwarabiteguye yego nakubwa ko kakabimenya ntikarira hanze eh karabimenya kajya kuriraho harimo pellets okay hanyuma ku kijyanye n'amahugurwa bwo ese ni uburyo bw'ishuri cyangwa ni rwa rugendo shuri muri rusange kuko hari uburyo umuntu ashobora kuza akavuga ati ngiye buri munsi ndajya natendinga amasaha abiri menye bategura gutya aga wenda aho nzahinga ubwatsi bategura gutya keji bategura gutya ndagira ngo tubashe gusobanukirwa n'uzakugana azakugana ariko azi ngo icyo ngiye kureba ni iki ngiki nibyo biri mu byiciro bitatu icya mbere ni urugendo shuri kugeza ubu ngubu abantu benshi bakunda urugendo shuri kuza tukabaha ubumenyi bw'ibanze hanyuma bagataha bakajya gushyira mu bikorwa amahugurwa abayasabye nabo yategurwa ariko nanone hari nk'umuntu ashaka kuvuga ati reka nzazane cyangwa nzizura ubwanjye mbe hano muri famu mpamare icyumweru mpamare ibyumweru bibiri se cyangwa mpamare ukwezi hanyuma ndebe uko bahira ubwatsi uko babutegura uko babugabura uko bagabura amazi uko bakora isuku y'ikiraro uko bakora isuku yaho utwo zinyweramo n'utwo ziriramo uko zivurwa buri kintu cyose ubwo rero ni mu bice bitatu byaterwa n'ubishaka icyo gihe twavugana tukamufasha bivuze ngo nta giciro muri setting oya nta kuri ku mahugurwa yo kwicara mu ishuri cyangwa se internship byo nta giciro twari twashyiraho
kuko abantu benshi kugeza ubu ngubu basaba amahugurwa y'amasaha 2 atatu bakaba batatashye. Hanyuma none reka turebe ku bijyanye n'isoko. Inkwavu ziri muri kategori y'amafi n'inkoko. Mu bijyanye niko ni nyama z'umweru. Mu Rwanda kandi by'umwihariko turi muri kampanye yigira imwe ku mwana. Ese urukwavu ubona abantu bitangira kururya dore ko abantu barwaye diabete mbona ari byo babakangurira kurya ni inyama nziza ku buzima bwa muntu. Wa mugani ya makenga ya wa muntu ujya korora inkwavu akakubaza ati amafaranga zigurwa gute bigenda gute antago watuma ari impungenge kuri icyo kintu. Urakoze. Amahoteli abyumva vuba. Urakoze. Kugeza nonaha usohotse ukajya gushaka inyama y'urukwavu akenshi uzasanga ntayihari. Ukabona nko kuri restaurant cyangwa se ku kabari cyangwa se aho bazigurisha mu supermarket wahagira ugasanga inyama y'urukwavu yashize. Hari impamvu ebyiri. Impamvu ya mbere nuko zikiri nkeya ku isoko. Ni ukuvuga aborozi production iracyari hasi ugereranije n'abazishaka. Impamvu ya kabiri nuko iyo abantu bagiye kugura inyama hari inkoko hari inyama y'urukwavu bahera ku rukwavu noneho bwa buke bwazo ugatuma zishira vuba kuburyo abantu bashobora gukeka yuko nta nizihari. Hanyuma ku mpungenge wari uvuze zo kuvuga ati se umuntu koko yabona amafaranga urugero reka tufate nko muri iyi famu ashobora kuba harimo inkwavu zirenze 300. Izi nkwavu 300 ufashe rimwe ukarugurisha 15,000. Aya ni amafaranga menshi. Icyo bigusaba, bigusaba discipline. Korora inkwavu bisaba discipline. Ukamenya ngo ugomba kuvukisha inkwavu nyinshi mu bihe bitandukanye ku buryo nibura buri kwezi uba ufite inkwavu zisohoka muri farm ari zijya mu nyama ari n'izijya mu cyororo. Nibura buri kwezi ukaba ufite inkwavu zujuje nibura amezi 5 yo kujya mu cyororo cyangwa se amezi 4 izijya mu nyama. Noneho icyo gihe rero birakoroha. Aha, amezi 5 izijya mu cyororo, amezi 4 izijya mu nyama. No mu bworozi bw'inkoko habamo inyama z'inkoko nani ubworozi bw'inkoko zitanga inyama. None hano numvishamo amezi 5 kuzijya mu cyororo, amezi 4 kuzijya mu nyama. Aka kantu mutambitsemo ntago kumvikana neza. Nibyo. Reka ngasobanure. Noneho duhagaze kino cyararo gifite ibice bibiri. Gifite igice uruhere hari ku muryango aho twinjiriye hari igice cyo haruguru hakaba n'igice cyo hepfo. Yego. Iki gice cyo haruguru turimo harimo inkwavu z'imbyeyi zifite abana hari zabanguriwe hari n'izitegurwa kugira ngo zibangurirwe hamwe n'imfizi zazo. Kiriya gice cyo hepfo kibamo inkwavu zavukiye muri iki gice turimo zikimurirwa muri kiriya gice cyo hepfo. Kiriya gice cyo hepfo rero kirimo nanone ibice bibiri. Ni ukuvuga ubaye ufite inkwavu utegura ko zizajya mu nyama zigaburirwa bitandukanye n'izizajya mu cyororo. Kuko izizajya mu cyororo ugomba kwirinda yuko zibyibuha cyane zikagumbarara noneho zikazaba ingumba. Icyo gihe rero ugomba kumenya uburyo uzigaburira. Noneho izizajya mu nyama nazo ukamenya uburyo uzigaburira. Niyo mpamvu navuze nti amezi 5 ku cyororo, amezi 4 mu nyama. Impamvu ya 5 ni uko imbyeyi y'urukwavu nibura amezi 5 nibwo uba wizeye ko rushobora kubyara abana rukanabitaho. Ugomba kubaka ikiraro ku buryo niba ujemo ushobora kumenya imvugo y'urukwavu cyangwa se ukamenya amarangamutima yarwo. Reka nguhe urugero. Niba ninjiye hano muri famu sinkeneye kubaza niba bagabuye cyangwa se batanze amazi. Biranyoroheye gusa kuza nkinjira. Iyo winjiye iyo zitararya zose ziva hirya aho ziri zikaza hano ku muryango. Iyo zitararya. Zitararya. Zikazamura amaboko. Icyo gihe umenya yuko zishonje. Hanyuma iyo rufite inyota ntabwo ruzamura amaboko ahubwo rugihangaha rugasa n'urukurunguruka
rugira gutyo umutwe kuburyo ushyizeho n'urutoki gutya ushaka kuza kurufata icyo gihe ukamenya yuko zifite inyota cyangwa se zihumeka cyane ukabona rurahumeka nk'insigane ukamenya yuko rufite inyota nanone iyo rurwaye rufite uburyo rwifata ntirwifata nk'urushonje buri kintu rero cyose kibamo gikoresha ubwenge iki kiraro ruba rufata kino kiraro rukakigabanyamo ibice bibiri aho rwituma rurangiriza ibyifuzo byarwo hanyuma no ku rundi ruhande aho ruri buryame ntabwo rushobora kuza ngo uyu munsi rwitume hano ejo ruzajya kwituma muri iriya nguni rugira ahantu hamwe icyo gihe rero nawe uyugabura tumenye aho rwahisemo yuko ruzajya rwituma nkuhashyira ubwatsi kugira ikintu washyira ugashyira ku rundi ruhande mu nkwavu hari iziri agresive hari izigira amahane hakaba n'izitonda ese izigira amahane ni izihe izitonda ni izihe hari n'izo ubona ziba zirwana no kugutera inzara nibyo muri rusange izifite abana batoya zikunze kugira amahane ariko nanone hakabamo n'izifitiye amahane ubwazo cyane cyane uzasanga imbyeyi arizo zigira amahane cyane kubera ko ziba zirwana ku bana bazo icyo gihe rero iyo rugira amahane umenya uburyo urwitwararika iyo ufunguye hari igihe urukwavu uba ufite ukabizi wakingura gutya rugahita ruza rwihuta kugira rukazamura amaboko rugatangira kukurya icyo gihe rugomba kumenya uburyo rwitwararika kuko utabigenje gutya hari igihe rushobora kuva muri cage tuvuge nta hejuru rukaba rwakwitura hasi rugapfa rugomba rero kugitwararika ukamenya ngo muri nimero runaka harimo urukwavu ruryana ukamenya niba rwanabyaye ukamenya uburyo rwitwararika ese inkwavu zo zaba zigira amaconcentrate wenda uvanga n'ibiryo byazo cyangwa n'ubwo buryo mwe byo mwahisemo bwo gukora amaparets cyangwa se amaparets hari ibindi bigenda muvangamo kugira ngo nk'uko tubona amaconcentrate ajya mu biryo by'inkoko n'ibindi muri pellets nk'uko navuze dufata sondori sonde bleu ibihwagari izamvange zose navuze ibigori amagufa ifu y'amagufa n'ibindi nshuti bakunze ba zahabu ya twese by'umwihariko reka tubibutse ko tukiri mu kiganiro cyacu ikiganiro ni zahabu ya twese turi mu bworozi bw'inkwavu turimo gukomeza kugenda dusobanukirwa byinshi bigiye bitandukanye ahangaha noneho reka dukomeze tureba ese inkwavu ibiryo zirya ese haba hari amaconcentrate baba bavanga mu biryo by'inkwavu ndavuga bwa buryo batubwiye bakora ibiryo mu bihwagari bakavangamo ibigori soya ibi byose ni ukugira ngo turusheho kugenda twiga ese koko ni iki gikorwa kugira ngo ibiryo by'inkwavu bigende bikorwa reka tureke uyu mworozi akomeza adusobanurira nimba koko hari ibiryo bivangwa inkwavu zishobora kurya bitari bya byatsi mu buzima busanzwe murakoze kwa mwarimu mbajije kuvuga ku byo tuvanga kugira ngo dufashe inkwavu zacu kurya pellets zujuje ibyangombwa sinabwira yuko dufata ibigori tukabivanga n'ingano na soya n'ibisigazwa by'umuceri n'ibihwagari n'ibyitwa premix n'amagufa hanyuma tugashyiramo sinzi ngombwa kubivuga byose kugira ngo na formule yawe batayitwara rimwe formule ntibayitwara kuko sinavuze ingano kuko ibyo byose biba bifite ingano ukavuze ngo iki ndakivangamo kiraganza iki biratanga proteine kuko ubikoze nabi zishobora gupfa yego ubikoze nabi zishobora gupfa ubwo rero icyo gihe ubuze ngo ibyo bintu vanze bifite proteine ingana gute ku buryo bizafasha za nkwavu zikazunganira ku bwatsi zariye hanyuma zikagira ubuzima bwiza tugenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu uragira inama ki aborozi b'inkwavu muri rusange urakoze aborozi b'inkwavu cyangwa se abashaka kubitangira nabashishikariza kugana Viro Rabbit Farm kugira ngo tubahe amahugurwa
y'ukuntu inkwavu zororwa n'uburyo zitabwaho mbere yo gutangira kandi bakamenya yuko ari ubworozi bushobora gutanga amafaranga ugatanga inyama kandi bugatanga n'akazi ku bandi kuko nk'ivamo kuyibona irimo abakoramo amasuku irimo abazigaburira irimo umuveterineri uhoraho abo bose na abantu bahawe akazi ku bworozi bw'inkwavu bwabaza aho uyu muturage worora inkwavu urakoze ubworozi bw'inkwavu bushobora kukubera zahabu wabigize icya mbere ni ukubigira umwuga kandi ni ukubikunda ugashyiramo ubudasa ntiworore inkwavu ufata urukwavu nyine nk'urukwavu usanzwe uzi urukwavu ugomba kurufata niba ushatse nyine kuko ruba zahabu nyine ukarugirira umwihariko wawe ukazana agashya muri famu yawe mu bworozi bwawe bw'inkwavu ukazanamo agashya gatandukanye n'uko abandi babikora kandi ibyo bibikoze ntibibe by'uyu munsi ngo ejo birangire ugomba kubikora kinyamwuga kandi ukagenda ushyiramo ikoranabuhanga uko bukeye uko bwije wigana abadutanze kera kugira ngo natwe duhahe ubumenyi ahandi kugira ngo ibyo dukora uyu munsi bibe bitandukanye n'ibyo tuzakora ejo ni ukuvuga iyo dukora uyu munsi ejo twongereho n'ejo bundi twongereho tuzana ubwiza mu byo dukora ariko tubifatanije n'ikoranabuhanga kugira ngo twihaze duhaze n'isoko nshuti bakunzi ba BTN TV by'umwihariko mu kiganiro cyacu kiganiro ni zahabu ya twese kuri uno munsi ndakeka mwaryohewe n'ikiganiro cyacu nk'uko bisanzwe murabizi neza ko ikiganiro zahabu ya twese tugenda tugikora tuzenguruka u Rwanda muri rusange tureba ese ni iki noneho umunyarwanda akeneye kuri uno munsi twabonye ko noneho umunyarwanda akeneye kugira ngo twabonye ko akeneye ubworozi bw'inkwavu ubu bworozi bw'inkwavu twabashije gusobanukirwa byinshi twamenye ko inkwavu ushobora gutangira uzorora twamenye ko ushobora kuzigaburira twamenye yewe n'uburyo ki inkwavu ushobora kuzitaho zikagenda umenya ngo ndorora inkwavu z'inyama ndorora inkwavu zitanga icyoro ibyo byose rero nk'uko dukomeza kugenda tubyigaho muri zahabu ya twese mbibutsa ko kandi ushobora gusimbukira ku rubuga rwacu rwa YouTube aho wandika Farmers TV Rwanda cyangwa se BTN Agri TV aho hose ushobora kwandikamo iryo zina bikakugeza kuri Farmers TV Rwanda Farmers TV Rwanda rero niho hantu ushobora kubona bino biganiro bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi ariko noneho by'umwihariko uyu munsi ikintu bita urukwavu tubashije gusobanurirwa hamwe na Viro Rabbit ikaba ikorera hano ni family hano mu karere ka Kicukiro ni mu murenge wa Gatenga by'umwihariko mwumvishe ko babagezaho ibijyanye n'amahugurwa ku bworozi bw'inkwavu mukaza mukamenya uburyo ki ushobora gutangira ubworozi bwawe bw'inkwavu yewe bakagukorera ibiryo bakanagufasha kuba bakubakira bya biraro bitewe n'ingano y'ubutaka bwawe aho buri ukabasha kwiga ese nzagabura iki mu gihe iki n'iki runaka nzaba maze kugabura ibiryo bingana iki kandi noneho bakanaguha za pallets kugira ngo wunganire bya biryo bya za nkwavu zawe ikiganiro rero zahabu ya twese nakagaruka zahabu ya twese mugezwaho kufatanya na BTN TV mukategurirwa nanjye Imana Yahunda Jean Paul abafatanyabikorwa banjye bo ni benshi urabizi ko harimo A and B hafi ya Bora abo bose aribo baba batumye tubasha kugera kuri tele kugira ngo yaba iyo transport ibashe kuboneka yaba bwa buryo bwo kugira ngo tubashe kugera hirya no hino mu Rwanda bashe gukunda ibyo byose rero ni uburyo bwo kugira ngo turusheho kugenda tuganira n'aborozi bagiye batandukanye tuganira n'abahinzi bagiye batandukanye bye bye ciao ciao shimira cyane abatekinisiye ba BTN baba batumye kino kiganiro cyabasha kubageraho babwira nti ibiganiro bya BTN birakomeza Imana ikomeze kubaha ishya n'ihirwe. Imana Yahunda Jean Paul. Bye bye. Ciao ciao. Imana ikomeze kubarinda mu byo murimo.